Hey yo, what's up, what's up? Hello my people, hello everyone, hello sweet friends. Mbanje kubasuhuza mwese aho muri mu bice by'igihugu bitandukanye, ndabakunda cyane, muri ab'agaciro kuri njye ndetse no kuri Sky Samrat Films. Yeah. Ha. Bantu banjye, uyu munsi nabazaniye inkuru ya Ariel Wayz ndetse na Babo. Ha. Abahanzikazi bacu ibyabo bikomeje kugorana, ariko naho Imana tubiteze amaso. Ese gufata ibisindisha cyangwa ibiyobyabwenge birenze ku bahanzi niko kwamamara? Nicyo bita kwamamara? Ese gukorera amafaranga menshi mu bitaramo ku bahanzi bivuze kuyangiza no kuyamarira mu macupa maremare ahenze y'inzoga? Aho abahanzi ntibajya bitiranya ibintu bakita mu mage ubundi bakisama basandaye? Birababaza cyane ndetse bigatera agahinda kubona cyangwa kumva case nk'iyi y'ubusinzi bukabije ku bana b'abakobwa nk'aba, bamwe mu bahanzi b'igihugu beza twari dufite ndetse benshi bafatiragaho urugero. Nshuti, ndagira ngo wanarize neza iki kintu ngiye kukubwira, kugira ngo wumve uburemere bw'iyi dega y'aba bana b'abakobwa uburyo ki iremereye, ndetse hari igihe ibintu nk'ibi bibaho ku basitari, bakumva ngo ni agatwiko, ukwamamara kuvugwa kuri social media, kandi ahubwo birangira bamwe na bamwe muri sosiyete bahagoramiye, ngo ni uko babakunda bakabigana ngo bamere nkabo. Kandi nibyo koko burya iyo ukunda umuntu umureberaho, ukamugira role model wawe, ugahora wumva iteka ushaka kumera nka we, yewe ndetse byanagukundira ukambara nka we, ukagenda nka we, ibyo abavuga ngo ingendo y'undi iravuna ukabyirengagiza. None uyu munsi rero babyeyi ikibazo mfite giteye uku, abana bacu bakundaga Ariel Wayz ndetse bamureberagaho, yewe ngo harimo n'abari bafite intego yo kumera nka we muri uyu mwaka, babaye abande? Dore Wayz wacu ibye byabaye agatereranzamba. Ubu we na Babo polisi y'u Rwanda yamaze kubata muri yombi kubera ubusinzi bukabije gufata ibiyobyabwenge. Reka ntangire iyi nkuru mu buryo burambuye mwese mwiyumvire uko byabagendekeye aba bakobwa babiri Babo ndetse na Ariel Wayz. Ntaratangira ndagira ngo mbabwire ko njyewe tugiye kubana muri iki kiganiro ndi Samrat, kuva kuri Sky Samrat Films. Ukore subscribe, ufungure inzogera, hanyuma ube winjiye mu muryango nta kabuza, aho uzajya ubonera amakuru ku gihe ndetse atomoye atariho ivumbi. Ifungwa ry'aba basitari b'abanyarwandakazi Ariel Wayz na Babo rero, ngiye kubabwira byose uko byatangiye. Ngo hari nyuma y'uko uwitwa Ariel Uwayezu cyangwa se Ariel Wayz avuye kuririmba mu gikorwa cyo kwita izina ingagi, ahakoreye amafaranga menshi cyane, hanyuma ahita asohokana na Babo bigira muri aparitema kwishimisha. Bahageze bafata kamwe, ibintu biza gufata indi ntera, bibagendekera uko batatekerezaga. Iyi nkuru ndimo mbabwira yabaye mu ijoro ryo ku wa 5 Nzeri, ejo bundi hashize. Ariel Wayz na Babo barasinda bibereye muri apartment, barenza ngo n'amasaha yo gutaha, amasaha arabafata. Gusa njye ibi bintu uruhande rumwe bavandi ntabwo mbyumva neza. None se niba bari bibereye muri apartment kandi bari bishyuye ijoro ryose, ubwo iby'amasaha yo gutaha byarabarebaga? Ko ari nk'aho bari bibereye muri private mu rugo? Ngo icyo bazize abo bakobwa babiri ni uguteza umutekano muke, kwangiza icumbi ry'abandi, aho ngo imbarutso y'ibyo byose ari ikirahure cy'idirishya bari bamennye. Bariho bafungura ngo batore amafu, akayaga kinjire mu nzu imbere, bikarangira idirishya ry'abandi rihangirikiye. Bamwe bati Ariel Wayz na Babo banywereye miliyoni 8 hanyuma bananirwa kwishyura, niyo mpamvu ibyo byateje rwaserera bagafungwa. Ariko se koko bantu bima, usibye guharabika abantu, ubu koko wanywa miliyoni 8 mu ijoro rimwe, ukayanywa ukayamara? Ubwo waba unywa bingana iki? Mbese ubwo ubundi waba unywa inzoga bwoko ki? Waba unywa Hennessy se, champagne, Amarula cyangwa se wine nibyo byafata bill ya miliyoni 8? Keretse ahari ari ubukwe bw'ahari wenda mwazinywa da, kandi nabwo byasaba ko uba washyizeho microphone nk'imwe iranga inama ngo uhamagare uciyeho wese azanywe. Iyi nkuru abantu bamwe na bamwe barimo kuyivuga bitandukanye n'ukuri mpamo kw'ibyabaye byose kuri aba bakobwa babiri Ariel Wayz ndetse na Babo. Ariko njyewe rwose ibyo ndimo mbabwira niko kuri mpamo kw'ibyabaye. Wayz na Babo rero ngo ubwo nyuma yo kumena ikirahure cy'idirishya ry'abandi, nyiri apartment yahise atezamo. Uwo icyo yaje abasaba ni ukumuvira aho ngaho, bagataha mu rugo cyane ko ngo n'amasaha yo gutaha yari yabafashe, yari yarenze. Abakobwa bati dutaha gute se kandi twishyuye ijoro ryose? Reka twishyure ikirahure cy'idirishya ryawe kimenetse, ubundi hasigaye dukeshe. Nyiri apartment abakobwa bamunaniye bamubereye ibamba banze kuhava, yitabaza inzego z'umutekano polisi, aba arabahururije. Muri ako kanya polisi birahageze. Polisi ihageze ihita ibata muri yombi, ibajyana kuri police station ya Remera. Ngo kubaka izina si umukino harya? Niko MC Mahoniboni yaririmbye. Gusa uku ko si ukuryubaka ahubwo ni ukurisenya. Nubwo abasitari hari igihe baba bibwira ko kuvugwa cyane ariyo hit ndetse dégâts zimwe na zimwe bakanazikorera ubwende cyangwa nkana, ariko nyamara burya baba bisenya mpora mpora. Mbese ubundi twiganirire gato, hit mwumva ari iki? Hit wumva ari iki? Hit ituma abahanzi bambara ubusa, hit ituma abahanzi batangamo abandi ibitambo, hit mwumva ari iki? Mumbwire muri comment. Gusa njye numva hit byakabaye ibikorwa byiza umuntu akora bikamenyekana bigana ku iterambere. Ntabwo hit ari urugomo ruganisha mu koreka imbaga nyamwinshi. Aba bakobwa babiri bombi rero ubu already bamaze kujyanwa i Huye mu kigo ngororamuco muri rehab. Ngo hagiye gufatwa umwanzuro wo kubajyanayo bamaze gukorerwa ipimwa n'abaganga b'inzobere, ngo barebe igipimo cy'ibiyobyabwenge bibari mu maraso. Ngo basanga ni byinshi, yewe ngo igipimo cyenda guturika. Niko kubajyanayo rero, ubu niho kuri ubu bibereye. Gusa ariko nyabuneka abasitari bacu twitwararike, kuko tujye tumenya ko ari twe ndorerwamo ya rubanda, buri wese yibonamo, ndetse icyo kintu tugisigasire, kuko ntibikwiye, yewe si iby'i Rwanda kubona umuhanzi nyarwanda akoresha ibiyobyabwenge. Aha ni naho hava gutangira gusohora ibihangano bidafite message cyangwa icyo byigisha muri sosiyete, kubera ko habayeho guta contrôle k'umuhanzi mu gihe cy'imyandikire ku mpamvu zo gukoresha ibyo biyobyabwenge. Naho ubutaha, mwakoze kubana nanjye muri iki kiganiro. Muri ab'agaciro kanini cyane. Bye bye.